Jyewe ni Mutabazi Kabarira, nkaba ari njyewe mutumirwa uyu munsi, umushyitsi wanyu kandi umusangwa. Twagiye tubana wenda kuri Life Radio, bamwe mwagiye munyumva, abandi munzi nk'umwanditsi w'ibitabo mu Rwanda, ndumva abenshi baranzi, ariko wenda abandi ni uyu munsi bwa mbere bambonye. Rero ni Umutabazi, umupapa w'abana bane n'umudamu umwe, nkaba ndi umwanditsi w'ibitabo. Maze kwandika ibitabo 35, rero hano imbere yanjye mfite igitabo cyangwa se cover y'igitabo ndi gukoraho, cyitwa Africa and China Have the Same Size: Practical Solution to African Dead Economy. Wenda uyu munsi ntago ndi bubigishe ibintu bijyanye na macro economy. Iyo tuvuze macro economy ni ubukungu ariko bw'ibihugu. Ariko uyu munsi turagerageza kwifashisha urugero rw'ubukungu bw'igihugu, ariko noneho nitujya tuvuga ubukungu noneho bwawe ku giti cyawe, mu buzima bwawe, mu rugo rwawe, muri karitsiye iwanyu, mu muryango wawe. N'ubuntu bw'Imana, n'ubuntu bw'Imana. Hari n'abantu bajya bambaza ngo ni gute wandika wenda ibitabo nk'ibyo ngibyo, ariko n'ubuntu bw'Imana. Imana itanga impano nk'uko itanga n'izindi zose. Mutabazi, sinigeze nyobora umurenge, sinigeze nyobora akagari, sinigeze nyobora, ariko ntibimbuza kwandika igitabo nk'icyo ngicyo kivuga kuri Practical Solution to African Dead Economy. Ntabwo nize economy, nize construction engineering, nize kubaka no kubakisha. Ariko Imana naje gusanga iyo ishimye kuguha impano runaka irayiguha, ariko nanone impano irabagarirwa. Ikintu iyo kiri muri wowe ugomba kugishakira ubumenyi bujyana nacyo, ugomba gusoma ibintu bijyana n'ibyo ngibyo ufitiye impano. Nk'uko ukina umupira Cristiano Ronaldo yirwa mu kibuga akina, yirwa acenga n'ibyatsi, ajya kuza mu kibuga gucenga abantu yaramaze gucengana muri mu myitozo, ndetse ari wenyine igihe kinini. Rero twese, buri muntu wese yigiramo impano, kandi buri muntu wese Imana yamuhaye ikintu yakora muri mu bandi kikabagirira umumaro, kandi bakaba babasha kukishyura kikamubeshaho kikamuteza imbere. Biba ikibazo iyo utakimenye, bikaba ikibazo iyo ukimenye ukumva ko kuba gihari gusa bihagije. Oya, nimba menye ko mfite impano yo kuba nakandika ibyo bintu, bisaba gusoma cyane, binsaba gufata umwanya nkakora ubushakashatsi cyane. Kubera yuko tugiye gutangira kwiga, ndaza kubabwira ibintu birindwi, amasomo arindwi twakura mu kuzamuka k'Ubushinwa, ku buryo bwabashije mu myaka byibuza 50 kuba bwari mu bihugu bikennye ndetse bitindahaye rwose. Reka tubyite bitindahaye. Ubushinwa bukazamuka, kuko Ubushinwa bwigeze bugira abantu bagera kuri miliyari bari mu murongo w'ubukene. Iyo tuvuze umurongo w'ubukene, ni umuntu udashobora kurya idolari n'igice ku munsi. Rero Ubushinwa bwigeze bugira abantu barenga miliyari bari hasi y'uwo murongo. Ariko mu gihe cy'imyaka 10 gusa babashije gukura abantu 1,840,000 munsi y'uwo murongo, ndetse abo bantu batangira kujya bakoresha ku munsi idolari rimwe n'ibice 9, hafi amadolari 2. Reka mbanze mvuge iyi statement kandi irakomeye, ndagira ngo muze kwizirikana. Iyo Imana igiye guha umugisha w'amafaranga abantu bari mu isi, reka ntavuga ngo izanamo iby'idini, ntizanamo iby'idini, ntizanamo ngo uri umukristu, ntizanamo ngo usengera muri Katolike, muri Anglikani, muri ADEPR. Iyo Imana igiye gutanga umugisha w'amafaranga, ikintu cya mbere iyaha umuntu wiga cyane. Ibyo bintu bitanu mubifate mu mutwe: amafaranga Imana iyaha umuntu wiga cyane, icya kabiri ukora cyane, icya gatatu utekereza cyane, icya kane uzigama cyane, icya gatanu ukunda abantu cyane. Ndabisubiramo inshuro ebyiri wenda kugira ngo mubyumve neza. Umugisha w'amafaranga Imana iyaha umuntu wiga cyane, agakora cyane, agatekereza cyane, akazigama cyane, kandi agakunda abantu cyane. Ibyo ubikoze uri umumotari, ntibamenye igihe watungiye kwa Steri. Ibyo ubikoze ukora akazi k'ukwezi k'200,000, ntibamenye igihe watunye wabereye umucuruzi cyangwa se umushoramari ukomeye. Ibyo iyo ubikoze niyo waba uri kuri zero. Ayo mahame ukavuga ati natanu, ndiga cyane, ibyo ntazi ndabyiga, icya kabiri ndashaka gukora cyane, ibyo menye ngomba kubishyira mu bikorwa, ibyo mumenye ngomba kubikoresha. Ikindi wagera mu kazi ukavuga ngo ngomba no gukoresha ubwonko nkatekereza, nimba ari uguhanga agashya nk'agahanga, nimba ari akantu abandi bari gukora njye ntafite nkareba uburyo nanjye nakiga nkakigana, ugakora cyane, warangiza ukazigama cyane. Ibintu bikunda kugora abantu benshi. Abantu bo mu byaro barazigama cyane, abantu bo mu mujyi bagakora cyane.
none ikibazo ugasanga biragoye ko ibyo bintu bibiri bihurira ku muntu umwe ariko umuntu uhuje ibyo bintu bibiri gukora cyane no kuzigama cyane uwo nguwe Imana imuha umugisha w'ubutunzi reka rombe mpini yahangaha ubundi nze twiga izo nyigisho zirindwi cyase seven reasons amasomo arindwi wakigira ku bushinwa ukatera imbere mu buryo budasanzwe riravuga ngo kora amasezerano win-win azana inyungu impande zombi 2009 uruganda rwo mu Japani na wacyase company yo mu Japani yitwa Kawasaki Heavy Industries Kawasaki Heavy Industries 2009 utajya ni kera 2009 yahawe isoko ryo kujya kubaka icyo twita high speed railroad system mu Bushinwa aba ari za miliyari z'amadolari na za trillions z'amadolari nyinshi kubaka imihanda ya gari ya moshi ariko ino twita high speed zino gari ya moshi zigira umuvuduko munini Ubushinwa ni ubwa mbere bwanatambutse Amerika kugira iyo mihanda myinshi kubera ko urabona ko ari na bunini kandi biranumvikana ariko ikintu nshaka kubabwira Ubushinwa bamaze guha iryo iyo Kawasaki Heavy Industries iryo soko rwakoze kontra ku buryo buri mu engineer wa Kawasaki azajya akora hagararanye n'umushinwa w'umwenjeniyer kandi bakamuzana wa mushinwa ukiri muto ufata vuba ufite ishaka ryo kugira ngo abimire bungura bimenye ikindi bakanagenda bareba yuko ari kubimenya kubera yuko uramutsuje misiyaro kugira ngo bwa bumenye mu Japan azanye ubumwibe kubashe kubumwiba bahitaga bakwirukana nuba ngo bahita bagukura kuri ako kazi murabizi na leta y'u Rwanda iha societe imwe sinzi abayubatse ariko ndumva ari local contractors local construction ya yubatse icyo twitaga intercontinental niko twakitaga cyane intercontinental uyu munsi ni Serena bigeze bazana abafundi b'abagande kubera ko igihe cyari kigiye kubafata bazanye abafundi b'abagande icyo genda byibuka his excellency president yabivuzeho aravuga ngo ni gute bazana abafundi baturutse Uganda mu Rwanda hari abafundi nubanga igihugu yo gihaye umuntu kontra gishobora no kumutegeka ngo 20% y'abakozi bazaba ari abanyamahanga ariko 80% bagomba kuba ari abene gihugu rero ubushinwa bufite ukuntu iyo uje gukorera yaba ari uruganda uzanye yaba ari akazi bagwaye ko nk'uwo bari babwenga kore imihanda ya gari ya moshi bagutegeka baguha amabwiriza baguha terime za kontra bashyiraho cahier de charge ituma ubumenyi uzaba ufite byanga bikunda abo mukorana cyase abashinwa uzajya kugenda babujyanye n'ikimenyimenyi nyuma yaho imihanda ya zagari ya moshi myinshi muri Afrika kuva 2009 iri kubakwa n'abashinwa ariko ubumenyi bwo kubaka imihanda ya gari ya moshi babukuye ku Bayapani reka twongere duse n'abagaruka kuri wowe ku giti cyawe urashaka kuva kuri zero urashaka kuzama kugera ku butunzi kwiterambere biragusaba kugira ngo aya mahame na ugende uyakurikiza kubyo wakora kandi na ukora nimba muze ngo kwamamaza na utwo tuntu ukora nidushaka tuba ari utuntu duhagaze 100% ukora ibituma twamamara abantu batumenye kudukora abantu bamenye yuko ibyo bintu bikora nimba nandika ibitabo okay nibyo ariko bigurwa cyane kubera ko nabivuze nagiye ku televiziyo ya mbere nkajya kuri televiziyo Rwanda nkajya kuri TV10 nkajya kuri TV1 nkajya kuri kugihe.com nkajya ku ma YouTube channel byibuze 5 mvuga kuri cya gitabo kimwe igitabo ni kimwe nago ibyanditsemo imbere bihindutse ariko iyo nyimenyekanishije nshobora kuva ku bantu 10 bakiguze nkagera ku bantu 1000 abantu 1000 nimba buri wese mubonyemo 1000 kimwe abari miliyoni kuvuga ngo ukora ibintu bitose impamvu yo kutabyamamaza no kutabimenyekanisha uruganda bitako kakora ni rwo ruganda bakunda gukorwa amamaza kurenda izindi nganda zose ku isi wabuzi ko rufata 50% y'amafaranga rwungutse rukayakoresha rwamamaza gusa ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina nuba ngo ari naho muri icyo gitabo ndi kwandika ku Bushinwa na Afrika cyangwa kuvuga ngo Afrika ntagwizi kwamamaza nta nubwo izi gushaka isoko
naho twakora production usanga tutazi gushaka isoko naho twabasha gukora ibintu usanga twarabiburiye isoko kuko tutazi uko barishaka cya gatanatu rero twa nicyo kiri vango kora amasezerano azana inyungu impande zombi urumva yuko abashinwa biyo bagiye kuzana urugandi wabo niyo bagiye kuzana company ngibakorere ikintu runaka baba bamaze kubara ngo turabazana rimwe tuzabazana kabiri ariko tuzaba dufite urundi ruganda rwacu rwamaze kubavoma mu bwo bumenyi ku buryo natwe tuzabikora ni hari anavuze ngo korera kandi ukoresha umuhanga umukure w'ubumenyi bwose azi birahura n'iryo hame nubango nu umuntu naba arimo agukorera ikintu nawe uzaburimo witegereza wigiramo eh nubwo tubango turakenye ariko twese turarya twese turambara twese tujya mu isoko make tuba twabonye tuyamarirayo ariko buriya wagenda isoko mbere yo kugura ibya kujyanye ukabanza ukarizenguruka uri kubatata uri mu byiga eh ngo Mose mbere yuko ajya gufata igihugu cy'Ikanani yabanje kohereza Yosuwa na Kalebu n'abandi bagabo 10 babanyabwoba ngo bajye gutata igihugu cy'amasezerano nuwango byanga bikunda niba ubasha kurebesha amaso yawe ibyo uri kurebesha amaso yawe ukabareba abantu babikora ubasha no kubyiga nimba rero ubasha kubyitegereza ukabyiga cyangwa se ukabikura igitekerezo ubasha gutera imbere icyo natanye mwango icyo utazi nuko utigeze ukiga ukize nawe wakimenya kuberako abakizi ntago bakivukanye.